kandi n'igiciro dukoresha ubwo yakabaye twaraya muhembye muri kontrara kandi havugaga ko havugaga ko harimo ko twabaha twamuzamuha ikindi gimusubizayo twarayimuhaye havugaga ko tuzamushakira inzu yo kubamo yarayihawe byavugaga ko n'izindi transport lokali ibyo byose nk'ibyagenerwa na prime twagerageje kubimuha nk'uko byari biri mu masezerano cyo kimwe kandi na mugenzi nibwira ko rwose muri kontara ibirimo birasobanutse ibyo yagombwaga twarabimuhaye ibyo tutamuhaye ubwo nta byari biri muri kontara so ku ruhande rwa Rayon Sport ubwo ni ukuvuga ngo nta mpungenge mufite abafana ntibagire impungenge kumva ko wenda ushobora kuba mwafatirwa n'ibihano wasubiramo ikibazo ndavuga ni ku ruhande rwa Rayon Sport muravuga muti nta kibazo kirimo rwose hagati yacu n'aba batoza ubwo uretse Paciao ese wenda wari umwungije Ferreira nawe ibyo yagombwaga na ku ruhande rwa Rayon Sport mwarabimuhaye wiraje ndumva we yaranaje nyuma ho gatoya urabyuka ko hari wari wazanye na Paciao wagiye waza nyuma ubwo nawe wenda umuntu ariko nawe kuko byose yari package imwe ibyo yagombaga yarabihawe wenda nyuma umuntu nibwo yaza kureba ariko ndumva we ibyo yagombaga yarabihawe sawa sawa okay ubwo rero ibyo ndumva bisobanutse umukino wa Rayon Sport na Musanze kuwa gatanu urahari yego urahari uri confirm kuwa gatanu ku munsi w'umuganura Ferwafa yabasa Isa 12 kuwa gatanu Ferwafa yamaze kuba uburenganzira cyane okay umukino wa Rayon Sport na Stoke Kigali ku cyumweru nawe uri confirm AS Kigali niyo yadutumiye yego tuzakina ku isaha y'isaha cyenda rero hanyuma nyuma yaho ndumva abatoza bateganyaga ko twakina na polisi ku itariki icumi ariko byo ntabwo biraba confirme ahubwo twe ubu twa confirme ni umukino mpuzamahanga kuri Rayon Sport Day ku itariki cumi n'eshanu haravugwa ikipe yitwa Vipers yo muri Uganda ntabwo turatangaza izina ry'ikipe izakina tuzakina ariko icyo namaraho impungenge ku bakunzi ba Rayon Sport ni uko twamaze kumvikana ndetse hari na MOU twasinyanye n'ikipe tuzakina zimwe mu makipe yari akomeye muri aka karere yego ndetse n'ibisabwa ikipe izagera hano mu Rwanda ku itariki cumi n'eshatu ivuye Dar es Salaam ikore imyitozo ntabwo uri kumvangira ariko ntabwo navuze aho izava hanyuma ikore imyitozo ku itariki cumi n'enye ikine ku itariki cumi n'eshanu aba basore ba Robertinho bazacumbikayo bwana Jean Paul ntabwo kugeza kuri uyu munota turabona ikipe tuzakina nabyo ntabwo murayitangaza ariko uzi ko umaze kuba umuvugizi mpuzamahanga ukomeye cyane ibanga ni ibanga shehe w'umurewe mugenzi wawe ngaragusuhuza kabisa ndamusuhuza cyane aravuga rero ni kuza muri Rayon Sport kw'abakinnyi batatu mpuzamahanga barimo n'umuzamu Jean Paul byo byaba bimeze bite abari muri diro batubwira ko bari kuzifinaliza ku buryo muri iki cyumweru bose baza kuba baje yego hanyuma wenda ku mukino wa AS Kigali hari bamwe bazaba baje yego mu bakinnyi navuga bataratugeraho ngendeye kuri uko wari uvuze navuga ko ari bane mbirizi we yagomba kuhagera umunsi ariko azahagera ejo ku isaha y'isaha 12:45 i Kanombe ndumva aza Bujumbura ace Nairobi abone kuza mu Rwanda hanyuma abandi nabo turateganya ko byibura muri iki cyumweru babiri muri abo bandi batatu muri batatu babiri byibura bazaba bahageze ku buryo bakina n'umukino wa AS Kigali hanyuma mu cyumweru gitaha akaba ari bwo n'uwanyuma aza tugahita dukomeza cyane ko n'iminsi yaducitse kuri Rayon Sport Day ekipe efekitifu yose izaba ihari ibyo ndumva rero byumvikana Jean Paul urakoze ariko ntibyabuza abantu kubaza se umusore wakomeje kuvuga witwa Rompala we bimeze bite ubwo nawe ari ubwo niba hari ubwo ari muri abo batatu niba atarimo rero ubwo nta twe duke icyo natwe tuba dutegereje ni uko abo bari kuba twatumye bagenda bakatubwira abo batuzaniye ubwo natwe tukaba batangariza ariko ntabwo bari abaduha batubwira ko
byibura muri iki cyumweru byiro zawo ziba bazifinalije ubundi tukabona ko batangaza. Ariko izina rivuzweho ry'umugande witwa Emmanuel Arnold Okwi muri Rayon bite na byose usibye kuba byumvana wenda abantu batandukanye abakunzi ba Rayon Sports hari niba ari ukumukunda ariko ntabwo rwose twigeze tuvuga ngo ntabwo usibye kuba byumvana wenda abantu batandukanye abakunzi ba Rayon Sports hari niba ari ukumukunda ariko ntabwo rwose twigeze tuvuga ngo ntabwo bigeze banatubwira ko bamukontakise ariko birashoboka wenda ko nyuma ba uburyo uri mu kurambagiza uburyo umukinnyi ntabwo ari nk'ikiguru urishwa cyangwa ikigurwa ujya mu iduka ukavuga uti uyu mufuka w'umuceri ugura ayangaya ugahita umuza uwuzana byanditseho uragenda akanga yakwanga ukaba wajya gushaka undi ufite amapuro menshi birashoboka ko rero abo bagiye kureba byanze wenda bakaba bajya kubanza ntabwo kugeza kuri uyu munota turamenya neza rwose abo bakinnyi biracyari ibanga rya ya komisiyo ya Ekwiteri. Okay, umuntu hano ubajije ikibazo ati mu mutubarizi atatu ugendana tubitegure kare kwinjira kuri uyu mukino wa Rio Day ngo bizaba ari amafaranga angana gute, umukino uzabasanga he, ko bizaba ari kuwa mbere, iyo gahunda yo mwenda mwari mwayifinaliza? Ntabwo turayifinaliza ariko ari nabyo turimo n'umumamagaye ndi mu nama. Yego. Nuko mbonye ari telefoni ebyiri z'abantu bo kugitangazamakuru kimwe na sohoka. Ariko nibyo turimo ku buryo rwose ntabwo bizarenga ejo tutarashyira ibiciro hanze. Ku munsi w'ejo ibiciro bizaba byagiye hanze. Muteganya ko n'ibikoresho byo kwambara nabyo byazaba bihari? Komande yarakozwe ngo ni ugukurikirana tukareba ko byaba bihari ariko twateganyaga ko byaba bihari kugira ngo tumurike abakinnyi, abatoza, tunamurika n'imyenda. Okay, so Jean Paul ndumva ubwo twagushimira. Urakoze kandi kuba ufashe umwanya ukavugana na BNB FM umwezi. Kereka niba ari indi message wabwira abakunzi ba Rayon Sports. Message nabwira abakunzi ba Rayon Sports ni uko tapi veri ni icu rubanza. Ndabasaba ko kuri iyi mikino ya gicuti umutoza yasabye byibura baza kuri stade bakabanza bakareba ishusho koko y'ikipe yabo. Uduhereye ku wa gatanu tukagera ku cyumweru ndetse no kuri Rayon Sports Day bakaza ari benshi. Bakareba ikipe yabo uburyo izaba ihagaze muri sezo itaha. Ariko Rayon Sports Musanze Nyamirambo byanze bikunze nereye izakira kandi na byariyo by'ubuntu nubwo ari pre-season ariko n'umupira abantu bagomba kwishyura. Hari ibiciro byo bihagaze gute? Nabyo turabitangaza mu kanya ubwo turi mu nama itegura byose. Itegura byose, sawa sawa. N'amatike y'indege murebe ko abakinnyi yabagezeho. Yo byose yo yabagezeho.